Captain Haruna imyitozo ya nyuma nge navuga ngo kumbuga yawe hano uwanje wa Taifa iyo mu mwamaze gukorera Kigali navuga ko ngo none mwinjiye muri game neza kuko mukoreye ahantu muzakinira aba kuri imyitozo ya nyuma igenze gute kugeza ubu kandi ndashimira Imana kuba twarakoze entraînement mu rugo tukaba tunazishoje hano amahoro urebye amagambo make twiteguye neza na entraînement zagenze neza igisigaye ni match Haruna ikipe ya Ethiopia ntago ari ubwa mbere hiye n'u Rwanda muri qualification cyane cyane za mikino ya cyane ubu ngubu ikipe ya Ethiopia nayo makuru ifiteho nka kapiteni unatubwire bimeze bite kuri ikipe ku munsi w'ejo nubwo umutoza yavuze ko intego ari ugutsinda mbo nibyo nkuko wari ubivuze ntago ari ubwa mbere twahura nabo muri zi qualification ariko icyo navuga nuko indi qualification undi mwaka ndetse n'ibibuga twagiye dukinira aho urabona ko biratandukanye gusa icyo navuga twe nk'abanyarwanda nuko match twiteguye neza intego yacu ni ugutsinda ariko byaba bitanashoboka nitunatsindwe kuko murabizi ko dufite avantage tubaye tujyanye amanota meza mu rugo byaba ari byiza kuko match ya kabiri tuyifite mu rugo so cyo navuga nuko tugomba gutanga ibishoboka byose kugira ngo byashoboka tugatsinda byaba bidashoboka ni dutakaza umukino Captain hari avantage ku kuba amavubi agiye gukinira na Ethiopia Dar es Salaam kuri terrenetre kibuga wanabayeho cyane hari avantage ku Rwanda hari ya avantage rari kubera ko twese turi 50-50 yaba Ethiopia ntabwo ari iwabo ndetse n'u Rwanda ntabwo ari iwabo ariko icyo navuga nuko ayurebye avantage rahari cyane kuko bamwe muri twebwe twaciye hano nakeka ko nabyo ari bimwe mu byadufasha kuko hari byinshi umuntu ashobora kuganiriza bagenzi be bitewe yaba ikirere yaba ikibuga ndetse n'uburyo bw'imikinire muri kibuga so ku bwanjye ndakeka nayo ari avantage akantu gatoya ka physical ka physique mu kinyo champion umunsi umwe abandi bakinye qualification bakina match amikari nk'abakinyi mu representant w'abakinyi muhagaze gute physique ma mu byukuri ari abantu bashobora kugira impungenge yuko wenda physique ma mutaraba pre mbo impungenge ntago navuga ko zidahari ariko ntabwo twayita excuse kuko niyo situation turimo kandi urabizi umugabo n'uwikora mu kibazo nibyo kuko ntago twigeze tugira preparation ihagije nkuko byari bigomba ariko all in all tugomba gukora akazi nubwo twabigira excuse ariko tuzarwana n'ubundi tutanga ibishoboka ugarutse muri equipe nationale ushize ntago wari wabonetsemo ni Haruna ugarukanye zimbaraga ni Haruna ugarutse captain mbo kugaruka muri equipe nationale ni by'agaciro ni ibintu bishimishije ndashimira staff yampaye icyo cyizere kongera kumpamagara nta kindi ngiye navuga kirenze kuba nasaba imana nanjye kumpa kubereka ko hari icyo nshoboye nkabafasha ndetse nkafasha n'igihugu cyanjye si byo gusa Haruna wenda no gukina cani wagira icyo tubwira kuri experience abandi bafite icyo uzayivomaho nuri umukinnyi ukomeye qualification za mondial qualification za CAN ariko ubu ngubu none cani gira icyo utubwira kuri iki gihe bo cani narayikinnye gusa nuko mutabyibuka twayikinnye muri Sudan nari ndimo nibyo natangiye mvuga football ni je collectif nibyo koko iyo experience ndayifite ariko tugomba gusangira twese nk'abakinnyi so ndakeka abakinnyi n'abashuti banjye turicara tukaganira tuzaganira iyo uvuze byinshi burya birapfa muri football cyambere n'ibikorwa